kwa ndagu tegereje ni manje mama njaje cyo kwa cyo mbe kumara mu maso ndo kwambiye uko yabuze imodoka ngo azabone imodoka gutengaza kundira nako ni ugutegera ku ndege humura humura imana igira neza umura imana izagukura ku matafari wikorera sibyo higiro amafaranga yavugirana n'igenda ayoma urumva kagiye ko mikirombe karanyiba bisubije ibintu biremewe
ubu rero mu bigaragara nyine mwishize hamwe ngo mujye abantu baje baza mu bibe mu bibe rebanye biyiwanje ubu uzaza hanga bizagenda gute kuba impfubyi ntago bivuze kwiba besi uruma kuba impfubyi ntago bivuze kwiba dore okay eso nungu ngikirombe turi gukubitwa kubera ikirombe ikirombe nyine ibirombe biri mu muryango wacu rero ubuzima bwose twanyuzemo none turi guharwa ibirombe reba inzu dutuyemo none dufite ibirombe amabuye y'agaciro turimo gukubitwa ariyo tuzira none reba ubuzima tubamo umve ikingiki amabuye y'agaciro ngo dufite ibirombe mu muryango mutagira n'urwara rwo kwishima ngo mugurwa cacaka cacaka nawe yifate waraza gukubita umwana wacu umvaga kureka nkwinginge ndasaba imbabazi nawe igihe aba ngaba ni bo famiye yonyine ngira nawe uzaba umugabo wumva icyo famiye ivuze ndakwinginze basi ndagusabye bareke bagende ariko basi amakosa yabo yose uyanyo sibyo ndakwinginze sibyo ngira impuhwe n'umukuru asoni ubwo ngo muri impfubyi mbese muzajya muhora mwiba ndakwinginze basi ndagusabye sibyo ko numva ntazi guha ibintu kuba impfubyi rega ntabwo bivuze kwiba urukumba ariko se ubu wanagenda niba ntabwo kubisa basi ngo njyeho ubanze mwakumakura mwakirutse urukumba mwaguruke mwirukane mwaguruke mwirukane uri utashe mwirukane mwirukane ntabwo na ubundi wowe nzajyana kanga karo muzaze ko wenda nani njyane mugoma kubera icyo uriya mukobwa wamusuzuguye cyane bigeze hariya nuko aciriritse nyine arasuzuguritse nsore ntabwo wabibonaga araciriritse arasuzuguritse nta muntu uciriritse ubaho mike nawe ibyo bintu nawe ubundi abantu nka bariya mumenya na gute umuntu nka we umusitari kuba umusitari ni kimwe sibyo ariko no kugira abantu ni ikindi kandi mu bantu ngira na bariya bagomba kubaho sibyo ngaho ndantwaza hanyuma tugende Ikiro
none nawe ugiye kunsiga igiro nanjye ari he bamushimbutse yagiye byose ni ukubera ababyeyi babi ababyeyi babyara bagaheruka babyara bagatabara kugira ababyeyi gito iyo ababyeyi bose bagabaga kimeza nta mfubyi zakabagaho nta mayoba zo ku muhanda zakabagaho turi kubabara kubera mama wacu atigeze amenya agaciro k'umwana Ndihagaze yo igira utansiga ariko nugurwana intambara mpaka kugeza ngo umwuka wanyu nubwo byaba bikomeye gute ndimo kumva urusaku ahangaha ariko nugurwana kugeza ku mwuka wanyu nubwo byaba bikomeye ariko intambara tuzayisoza makimirundo bambaye igiro nubwo nanjye nkora aka kazi ko gutanga ikirombe ntabwo ariko mbikunze ni imibereho mibi dufite ababyeyi baradutaye nta kundi twabona tubaho mbabarira wihangane yatugejeje ahangaha izantu aturinda kugeza dushaje oya wivuge mama uriya mushenzi utwaye umwana wacu noneho ndambara umubiri w'inyamaswa ariko aragaruka igiro tugomba kugarura amakurata igiro niko habaye iki ko turi kumva igiro abaye iki mbona yuzuye amaraso ariko abantu bajya bahambye umusozi bigenze gute nabuze murumuna wanjye murumuna wawe yagiye he bamutwaye iyo bamujyanye nashaka murumuna wanjye namurabona mubyihangane murumuna we yagiye he se ko si ibintu nk'ibi iki kuko niko higiro higiro urumuna wawe ayo utaranakira urandebera aya maraso yo ntango nabona tujye murumuna wawe Humura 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 Ngo batanyanduza Ariko Mike Ibi nuburi mani bichi Oya jega Batanyanduza Higiro Oya ariko batanyanduza iki Mike Kuna nicyo ugira mu mutima Hari ikibazo ndamugushakira mama gara mujye wa mama genje baraguhamagaye ngaho bugiye kigira mama gara ndamugushakira ayo wi ndamugushakira higiro kujya nako wiyica ntabwo wiyica reka higiro ndagushakira mama ayo ako se koko ibi ni ibiki byagenze gute reba maraso Ndebira amaraso ahantu hose. Ese yanarutse amaraso? Ya mama ukubise ikintu bintu arutse amaraso. None. Ndano mu kanwa wawe. Shaka njye ndumva umugongo ucitse. None yakangirika akagira ikibazo koko. Reka ababyeyi baradutaye. Reka tumutere. Reba wabwiye ko atera umutwe. Ntabwo nayishobora. Aya n'ubundi ntiwayishobora. Ase kumenyereye. Nta mpa nawe ntabwo zorose reba. Ndore. Nanyihagari. Ariko. Ano afite inzoga iryoha itangiye kubiha zahagane twahera yuko zari ziryoshye nawe uba wariye nuko utanunda ukananywa byose ntanga kuvuga ko nananiwe ariko kandi wa mwana wa usigaramenyera nanirwa njyewe nakubwiye ko ntaranywa akangaka naka Cumi na kabiri. Nakubwiye ngo madamu maze kunanirwa ahaguruka utahe. Hako? Wa rugabo we ubona ngana nawe. Nakumena. Turi gusangira. Use ngayo menyera. Uzi ko njyewe nakumena. Warubizi neza.
Oh! Ariko nawe nsa nakumena. Ndabona gerengana wanje. Mbasi. Ndabona wowe rero nakubwiye umaze kunanirwa wanga kubyemera. Wanga no guta. Reka none ngiye gusiga hanze nigendera. Ah, sane oh, unse hanze. Ta hagende. Ah. Ah, kwanga ko yegejeje. Ndarara ha nejo niyo ngeze nago naha. Ariko nubwo bwose mba ndi kunywa abana banjye ndabatekereza nkumva ngiye nkakurira. Ariko ubundi ubu kwa shitani nahakuye iki? Nta cyiza kihaba. Ewe ndabona amaherezo nsisubira kwa Yesu. Nubwo nari nkennye ariko nari mfite amahoro yo mu mutima. Abana banjye ubu yaba bahari nari gusanga batetse. Ubundi se ndatangira uwo nsanga. Gukurikira kiriya gihungu ntabwo hasi mbaha wenda kiyahura. Urinda ndaza se ubundi wowe kuri inkozi zine wabonye umuntu wowe ari umukete ukomeye cyane adora wagwishije abazuru uko gesa gusa no kukibona kerera gusa ubwo rero ntabwo nasiga inzoga yanjye aho gusiga icupa nzasiga abana imicupa yanjye nabashije kuri wa musego wahandi hirya sinareka aho ngaho nzengura icupa ryawe ranuse narwazajya gusangira nawe fata ubuyoga bwawe genda pum ujya no gusangira n'ubuziza wowe ntago wasomyeho ihute suzaje kamubwira ngiye kandi ngiye taneza satani ugiye mbyo kunywera hirya toka umenya ko ari inshuti y'umugabo wanjye ibyo wikora byose ntakazi ka urabizi nawe ubwawe n'ibyambwiye byose nawe ubwawe urabizi nibyo wakoze byose urabizi sima ngomongo kugo ni ngombwa mbisubiremo kandi biriya bintu n'utabigenda ngo byite nk'uko abikubwiye uzahura n'ikibazo gikomeye cyane ko kimeze gusa ngo cyarangwa cyarasengaga. Oh we abarokore ariko reka nkubwire abantu bagwa bakagwa nabi Imana buriye bifite ikintu izabakorera mbabwire nawe we baba bamwisha. Allo ngo bigenze gute mere bigenze we dusigame